Data ari umugabo wanjye tubyaranye kane, atashobora kuvuga ngo reka ngurire n'abana inkweto cyangwa agure amakayi. Nase ni umugabo bwoko ki? Mbese kuva mwaba ntabwo arabigukorera basi ngo? Yashatse, ariko se niba yarashatse umugabo yinjiye, yashatse rata, reka nkubwire, yashatse umugabo yinjiye, reka ajya mukubita, oya sha. Bo. Ndashaka kumenya impamvu ngomba kwishyurira abana amashuri kandi nkabishyura n'inzu. Barababyara. None kuki wowe kwanza tunabivemo? Kwanza tureveho. Anyway, urumva ko ugomba kubivamo kuko ni ikibazo gikomeye mu ghetto life. Ejo bundi bafite amashuri. Kuwa ejo bundi, kuwa mbere, uzi ko ndi umusinzi njyewe. None se amafaranga y'ishuri ayakura heza? Murayanguriza. Kandi wari uri mu kazi. Akazi barayara, kare kare kare. Ujye unabika n'amafaranga y'abana, nta kibazo. Urumva ukuntu tubayeho ni gutyo. Nta kintu bivugaho, wifata moto man, ikemura bino bibazo. Ni ukuvuga ngo ahangaha twibereye, ahangaha amashuri agiye gutangira. Dufite ababyeyi ahangaha tugiye dutandukanye kuko amafaranga y'ishuri yabaye ikibazo. Kuva inzoga twanyweye n'ibintu twakoze byose biri kugenda bitugaruka. So nibyo birimo kuba ahangaha, nibyo uri kubona. Uyu nguyu arashaka amafaranga y'ishuri, kuboneka byabaye ibisazi. Ahangaha muri akaritsiye nababwiye, muri ghetto life, we are just moving out. None se mama, oya, myibwirira ni ukuri baranabizi koro, ariko umusaza. Ndacyari kumwe na bagenzi banjye, arahananuka bagenzi banjye se kubera iki? Hasi ubundi kubera iki washatse umugore winjiye? Umva ngo ni umugore yinjiye, ubwo nabyo sinari nabizi, ndabimenye. Arambwira ati ngwino nkuhe amakaye. Yanguriye amakaye, wumva, angurira inifomo. Kuko ari umugabo wanjye tubyaranye kane, atashobora kuvuga ngo reka ngurire n'abana inkweto cyangwa agure amakaye. Nase ni umugabo bwoko ki? Mbese kuva mwaba ntabwo arabigukorera basi ngo? Yashatse, ariko se niba yarashatse umugabo yinjiye, yashatse rata, reka nkubwire, yashatse umugabo yinjiye, reka ajya mukubita, oya sha. Bo. Ya, sinzi neza ibintu ngiye kubwira nimba wari ukeneye kubyumva, gusa nibiramuka bihuriranye ugasanga wari ukeneye kubyumva, ni ukuri nawe ugira icyo ufasha nk'umuntu. Ndibaza mwese mwabonye iyo video y'uwo mubyeyi urimo ararwana urugamba, akemera akajya mu muhanda, akiteza abantu, nta kintu na kimwe yitayeho, ariko kugira ngo umwana we abe yabona ibikoresho bimutwara ku ishuri. Rero ushobora kwibaza impamvu uwo mumeri bisaba yuko ahise akuze gutyo kugira ngo abone ibyo bikoresho arimo arabwira umugabo we. Mu by'ukuri rero uwo mugabo ari kubwira ntabwo ari we se w'uwo mwana ushaka kujya ku ishuri. Urumva ni uko akunda umugabo yinjira mu rugo ruba rurimo abandi bana, ariko ugasanga kugira ngo nyine hari ibintu bimwe adashobora kubamenyera kubera ko nyine n'ubundi aba atari papa w'abo bana. Ugasanga nyine biragoye kugira ngo umugore nyine abe yamukuramo ayo mafaranga y'ibyo bikoresho, bigasaba yuko batera induru, bigasaba yuko basakuza nyine, ari nk'ibyo mwabonye muri iyo video. Ariko nimba nyine twumvishe uburemere bw'ibyo bintu cyangwa se twumvishe agaciro k'umubyeyi urimo urakora biriya byose kugira ngo umwana we ajye ku ishuri, ndumva hari icyo twakora nk'abana. Urumva twe twagerageje kumufasha uko dushoboye nyine mu bushobozi bukeya bwacu, tumugurira ibikoresho bimwe na bimwe, ariko nyine si byose yari yabonye, ibindi nyine ntibiraboneka. So rero nawe nimba ubona wenda hari icyo wafasha, nabwo si mpaka kiba ari ikintu nyine kinini byatari. Nawe yaba ari amakaye abiri, atatu, ikaramu, wazimugurira, ariko umwana agasubira ku ishuri neza n'abandi, dore yuko n'amashuri already abandi batangiye kano kanya. So rero tujye tugira nyine uwo mutima wo gufasha, cyane cyane nk'abadiaspora. Ushobora kuba uri hanze ukavuga ati: "Ah, uwo mubyeyi ndumva mfite kumufasha." Kuba wamufasha nyine tu, buriya gufasha harimo imigisha myinshi abantu benshi tutajya twitaho. So ndaza gupininga nimero muri comment, nshyira no muri description. Wumva ukeneye kumufasha, wanyandikira nkaguhuza nawe mukivuganira, akaba yakubwira wenda ibyo akeneye runaka, ukaba wabimufasha nyine, nawe ukikorera uwo mugisha. Gusa si n'uwo mumere wenyine twavuganye, twari tuganira n'abandi babyeyi aho ngaho muri iyo karitsiye nyine, muri izo karitsiye z'abantu baba baciye bugufi. Buriya niho twe dukunda gukorera cyane kubera ko nibo bantu baba bakeneye ubuvugizi. Ya, twagiye tuganira n'abo bantu nyine, gusa nyine biba bigoye ibintu, imyigire y'abana babo iba igoye kubera yuko nyine n'ababyeyi nibo baba babyumva. Hari n'umubyeyi ugeraho ukamubaza ati: "Ese umwana wawe uritegura kumujyana ku ishuri ryari?" Akakubwira ati: "Wapi, ibyo bintu ntabwo ngomba kubikora." Ngo ugomba kwiga cyangwa reka nyine, ukabona umubyeyi ibyo bintu ntabwo ari kubyumva. So nyine baba bakeneye ubukangurambaga, niyo mpamvu natwe tudahwema kuba twabasura ngo tumenye ibyo ari byo nyine, tubanze tujyemo turebe, tuvuganire n'abo bana, kubera ko twe nicyo dushinzwe, kuko abana nibo gihugu cyacu cy'ejo hazaza. So ntabwo tugomba kubatererana ngo babe inzirakarengane z'amateka y'ababyeyi babo cyangwa se izindi ngaruka zigiye zitandukanye. So murakoze cyane, nimba wifuza gufasha, ni ukuri mugire uwo mutima nyine dufashe. None tureka tujye mu kazi. Hamwe n'abahungu It's time. Ahangaha Bande? bari mu kazi. Oya, njye ndeta. Bakwita ngo iki? Bakwita ngo iki? Nitwa Kavutse, umwana w'umuziga. Ngo bamwita Kavutse. Kavutse, icyo nshaka kukubaza. None turagira ngo Kavutse, bigende. Watuje nkakubaza. Ikintu n'igisazira. Reka nkubaze. Abo ndi kurwaye mu mutwe, njye ndigendeye, nigendere. Nashaka kukubaza ikibazo se. Ubwo rero kwa hiyo Ndeba ngo njyewe ndabuze ngo Nyumva, reba se, nyumva, ndakugura akandi kantu, nta kibazo. Ndumaremo. Ndakugura akandi kantu nushaka, nukunoze byihore, ndakugura, ngenda bikubwiye. Ariko ndashaka kubaza ikintu kimwe, Kavutse. Ukuntu nabonye amakimbirane arimo kuba mu ngo zigiye zitandukanye, z'aho umugabo n'umugore bari kujya Umugore n'umugabo. Uzikorera zikarukuteye mwakomeje mubwira. Iyi bamwita Kavutse, njyewe no kunkora n'ibi ngibi urimo kubibona. Nimba nawe ngiye guhamagara abana rero baze bana bacu. Kuki utava ngo ujye gukorera nka za mu Kiyovu, ukaza gukora aha ngaha hano haciriritse hasi hasi? Impamvu nkorera hano ni ukubera mba ndi muri karitsiye, kandi abana banjye niho batorera. Niho batorera. None se ugarutse uvuze ko by'abana, unyibutse ejo bundi bafite amashuri. Kuwa ejo bundi kuwa mbere, uzi ko ndi umusinzi njyewe. None se amafaranga y'ishuri ayakura heza? Murayanguriza. Ayakuguriza kandi wari uri mu kazi. Akazi barayarahira abana, njye mbishyura amashuri. Mbese amafaranga uyateganyije ubundi njye urimo kubaza nyine, ayo mashuri ugomba kwishyura, nta kibazo. None se kuriya ndi umusinzi, uragira ngo bizagende gute? Amafaranga yo kwishyura abana ufite none? Oya, nzabishyurira nyina bahahira. Sinakubaza, uyu nguyu ariteguye, agomba kwishyurira abana. Iyo Ameze neza, arishimye. Mama, mwiriwe, umeze ute? Umeze neza? Iyo show irarangiye. Uyu nguyu nta kibazo. Tugiye gukubita indi show none. Wese ushoboye iki? Mbwira icyo ushoboye basi. None se uriya mugore, kuba twarumvikanye yuko agomba kwishyurira abana, Ambwiye ko agomba kubagaburira. Nawe mugomba Atugurira kwishyurira akantu, abana. umusirikare. Wowe ugomba kwishyura abana. Nkabahahira, hari ikibazo ufite kuri umuvandimwe wanjye ukabizi? Ubwo ntabwo tuzaba barimo gusera n'umugore ngo amafaranga yabuze ngo Urwo rubanza nyine uzaza kurukemura kuko twabivuganyeho. Urumva uyu nguyu arimo kwiteganyiriza. Twebwe twari turi mu kiyede. Kiyede cyacu twakoze ibiceri bikeya twakoreye, turabinywera bikarangira. Umugore se? Barabishakira ibindi bintu. Ya. Abana? Bwira amagambo. Abana. Ari gukora show, ndabizi. Oya, nta byashongo, turi kuganira. Ni ukuvuga ngo ahangaha muri Get Life turimo guhura nabo, turimo guhura n'abantu batandukanye. Abantu barimo gusinda cyane Abo kubera bantu yuko basinda cyane rero, bafite gahunda yo kuba bagomba kunywa. Ukuntu gahunda Baragira ati zimeze. Ni zeru, ibintu byose bibaye zeru. Wowe ndakubwiye ngo bariya bana nibananira uzabatunga none. Ni ukuvuga ngo njyewe nsangira umugore nawe wasanga Oya, ntabwo dusangiye nimba ari umugore. abana bane, babiri n'abanjye, Wowe abandi babiri n'abe. Oya, uri umuvandimwe wanjye, uri umuvandimwe wanjye. Ku kindi gice. Noneho kwa hiyo kuba ngewe ndi kumwe nawe bimfasha kuba nakishyurira abana amashuri. Ni ukuvuga ngo uyu nguyu ugiye kumwishingira. Wowe Uyu nguyu ubwo wowe uzambaza. Uyu nguyu byaramunaniye, iby'abana byo ntabwo akibitayeho cyakoze. Oya, Aragira oya, nzabitaho, aragira ati oya, nzabitaho. Aragira ati ngo harya ngo umugore ngo wamushakiye iki? Igishoro. Akora iki? Acuruza agataro. Ni agataro, ehe, acuruza agataro, ni ugomba kurera abana. Ugomba gukorera abana. Wowe ugakora iki? Njyewe nkabishyurira inzu nabo. Izo ni Ghetto Life turimo kugenda duhura nabo. Aho ngubu abandi bo bari kugenda bo like babihariye abagore, babihariye abagore, mwabyibonye, n'umugore yasereye hariya, mwabibonye byabaye, babihariye abagore. Ibi ngibi babihariye abagore. Umugore bashaka kumushakira business. Kubaza ngo uwo harimo uwanjye? Oya, ntabwo ari uwawe. None se? Nize mvuga izina ry'umugore wawe. Ndashaka kumenya impamvu ngomba kwishyurira abana amashuri kandi nkabishyura Barababyara. neza. Barababyara. None se kuki wowe kwanza tunabivemo? Kwanza tureveho. Anyway, urumva ko ugomba kubivamo kuko ni ikibazo gikomeye mu ghetto life. Ntabwo turi abana, ntabwo dufite abana bagomba kujya kwiga za. Za heza hose za green house, ayo dufite abana bagomba kujya kwiga hano hepfo mu gishanga. Urumva ibyo bibazo rero, Ejo kuwa mbere. ibaze nyine ko umwana ashobora kuba yishyura bitatu ku gihembwe, ariko Wacunga nabo ukanayabura. ukumva muri ghetto life nyine ni tu n'ibyo bitatu byabuze tu, umwana bikarangira. Dufite abana benshi cyane aha kwiga byabaye ibibazo, biga imihanda n'iki, ariko nta kibazo tu, ariko baba bishimye bisekera, niyo mpamvu ubona bameze neza. Ubwo rero ikintu ngiye gukora mu gitondo, wowe uraza mu gitondo ungira inama yayindi. Urangura akantu bakanyemera ariko. Nakwemera ubusinzi bwanjye. No, ariko ishobora kukubwira basi ujye ujye unabika n'amafaranga y'abana, nta kibazo. Urumva ukuntu tubayeho ni gutyo. Stay tuned, shout out to my homie C Vitamin, wagwan.